Ntakiza bumva ntibavuga we, urugi ruzaba rukize, ntibazabona bya bisigo. Uzabayo je nzabayo we, ntakiza bumva ntibavuga we, urugi ruzaba rukize, ntibazabona bya bisigo. Uzabayo je nzabayo we, nzagendere mu munezero wawe, nzakomeza ndirimbire mu munezero wawe. Mwami ntanikiriho kizantandukanya nawe, we kwiheba nshuti humura, Umwami Yesu yaranesheje. Ibyo ubona byose bikugose, muhumure Yesu muri kumwe. We kwiheba nshuti humura, Umwami Yesu yaranesheje. Ibyo ubona byose bikugose, muhumure Yesu muri kumwe. Amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo, tukabibona nk'ibitariho, tukagendera mu butsinzi. Amahoro Yesu atanga aduha kurenga ibibazo, tukabibona nk'ibitariho, tukagendera mu butsinzi, tukabibona nk'ibitariho, tukagendera mu butsinzi, tukabibona nk'ibitariho, tukagendera mu butsinzi. Haleluya, haleluya. Kosimeralalia volime kandre desafo. Baba mwenye nguvu we, Baba we uhimbazwe cyane Mwami Imana yacu, kwiriye amashimwe n'icyubahiro, isi yose ikubahe, kandi tuciye bugufi ku bwawe Papa. Sinzitesha umunezero mu nzu yawe, sinzapfusha ubusibiye byo kubana nawe. Uwanjyewe sinzatuza habe na mba, sinzitesha umunezero wo mu nzu yawe, sinzapfusha ubusibiye byo kubana nawe. Uwanjyewe sinzatuza habe na mba, nzakomeza ngendere mu munezero wawe, nzakomeza ndirimbire mu munezero wawe. Mwami ntanikiriho kizantandukanya nawe, nzakomeza ngendere mu munezero wawe, nzakomeza ndirimbire mu munezero wawe. Mwami ntanikiriho kizantandukanya nawe, sinzitesha umunezero wo mu nzu yawe yo, sinzapfusha ubusibiye byo kubana nawe. Uwanjyewe sinzatuza habe na mba, sinzitesha umunezero wo mu nzu yawe Mana we, sinzapfusha ubusibiye byo kubana nawe. Uwanjyewe sinzatuza habe na mba, nzakomeza ngendere mu munezero wawe, nzakomeza ndirimbire mu munezero wawe, nzakomeza ngendere mu munezero wawe, nzakomeza ndirimbire mu munezero wawe, nzakomeza ngendere Mu munezero wawe nzakomeza ndirimbire, mu munezero wawe Mwami ntani kiriho kizantandukanya nawe, Mwami ntani kiriho kizantandukanya nawe. Amen. Haleluya. Baba mwenye nguvu, we urakwiriye icyubahiro Mwami. Uhagarare witegereza agakiza nkuzaniye, dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye. Uhagarare witegereza agakiza nkuzaniye, dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye. Kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu, kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu, kandi amarembo ikuzimu ntazigera ruhungabanya. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera urinyeganyeza, kandi amarembo ikuzimu ntazigera runyeganyeza. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera uhungabanya. Kuri urwo rutare niyo nzubaka iyo nzu, kuri urwo rutare niyo nzubaka iyo nzu, kandi amarembo ikuzimu ntazigera ruhungabanya. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera uruhungabanya. Tita kosimere volome ya saa irangaye. Uzaguhesha umugisha nanjye nzamuha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, ntuzigera urunyeganyeza. Uzaguhesha umugisha nanjye nzamuha umugisha, uzakuvuma nzamuvuma, ntuzigera urinyeganyeza. Kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu, kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu we, kandi amarembo ikuzimu ntazigera ruhungabanya. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera urunyeganyeza, kandi amarembo y'ikuzimu ntazigera ruhungabanya. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera urihungabanya. Tuta simereze forme. Baba mwenye nguvu, we uhimbaze Bwana. Baba mwenye nguvu, we Mana we, kuri urwo rutare wa Mana we niho tuzubaka iyo nzu, katika jina la Yesu. Uhagarare witegereza agakiza nkuzaniye, dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye. Uhagarare witegereza agakiza nkuzaniye, dore nkugize urutare nzubakaho inzu yanjye. Kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu, kuri urwo rutare niho nzubaka iyo nzu we, kandi amarembo ikuzimu ntazigera ruhungabanya. Umuyaga w'ishuheri ntuzigera urihungabanya. Baba usifiwe sana. Tete kosimera forme. Baba we, Mana we, uhimbazwe Mana we. Ai kolmeleze verali ya seforme. Baba mwenye nguvu we, ubarikiwe sana. Sifa ni zako milele Baba we. Ai hariho bamwe bazinjira mw'ijuru iyo we, baruhuka imiruho isi. Uzabayo njye nzabayo we, hariho bamwe bazinjira mw'ijuru iyo we, basezeye ibibazo by'isi. Uzabayo njye nzabayo we, bari ku misozi yera de, banezeranywe n'Umukiza, basize imibabaro yose. Uzabayo njye nzabayo we, bari ku misozi yera de, banezeranywe n'Umukiza yose. Uzabayo njye nzabayo we, ntakiza bumva ntibavuga we, urugi ruzaba rukize, ntibazabona bya bisigo. Uzabayo njye nzabayo we, hariho bamwe bazinjira mw'ijuru iyo we, basize imibabaro yose. Uzabayo njye nzabayo we, bari ku misozi yera de, banezeranywe n'Umukiza, basize imibabaro yose. Uzabayo njye nzabayo we, abaza komanga ku rugi, ugaragwe we, ntibazabona bya bisigo. Mana we, katika jina la Yesu Kristo, uhimbazwe cyane Mwami. Ntakiza bumva ntibavuga we, urugi ruzaba rukize, ntibazabona bya bisigo. Uzabayo njye nzabayo we, ntakiza bumva ntibavuga we, urugi ruzaba rukize, ntibazabona bya bisigo. Uzabayo njye nzabayo we. Wibaze niba uzabayo, naje nibaze niba nzabayo. Baba we, Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Nta rindi zina ryadukiza ibyaha, nta rindi zina munsi y'ijuru ntaryo twabona. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Nta rindi zina ryadukiza ibyaha, nta rindi zina munsi y'ijuru ntaryo twabona. Nta rindi zina ryadukiza ibyaha, Nta rindi zina munsi y'ijuru ntaryo twabona. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Tita kosimira se forme. Urupfu rubabaje n'igikombe gisharira, umusaraba w'isoni ibyo nibyo byankijije. Yesu utigeze amenya icyaha yambaye ishusho y'icyaha, yewe umunyabyaha wagomeye Imana mpabwa imbabazi. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Nta rindi zina ryadukiza ibyaha, nta rindi zina munsi y'ijuru ntaryo twabona. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Yesu wowe nshuti yanjye ushimwe, wowe wampinduye umwana w'isezerano. Kosimera fori yagaye simbureza fori milengari yangaye se forme. Ndiyo Mana we, turagutaramiye Mana, turagutaramiye Mwami Imana yacu, imitima yacu ikinguke mu maso yawe Papa, mu izina rya Yesu Kristo. Uhimbazwe cyane Mwami Imana yacu. Ai, katika jina la Yesu. Baba we, ukiza abafite indwara, ukiza imitima yihebye, ukiza abihebye, ukiza abantu mu izina rya Yesu Kristo. Mana we, ai, Yesaya aratubwira ngo Mwuka w'Imana ari kuri twebwe, yadusutse amavuta kugira ngo tubwire ubutumwa bwiza abagwaneza, ngo ni umwaka w'imbabazi, Uwiteka azahoraho inzigo katika jina la Yesu. Mana we, ni umwaka wo kubwira abari mu nzu y'imbohe ko babohowe mu izina rya Yesu Kristo katika jina la Yesu. Baba we, ndiyo, ai, tuzabayo Mana we, tuzabayo Papa, tuzaba mu bikari byawe Mwami Imana yacu. Uhimbazwe cyane Mwami, sifa ni zako, heshima ni zako milele Baba, katika jina la Yesu. Turasenga cyane abari mu gihugu cy'u Rwanda ubagirire neza, abari muri Afurika ubagirire neza, ku migabane yose y'Uburayi ubagirire neza, ubone imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo, nk'uko bayobora bagaragareho kandi abakoresheje ubutwari mu izina rya Yesu Kristo. Kontinent zose zivuga izina ryawe kandi rizamurwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo, katika jina la Yesu.